ubundi amazina ye nyakuri yitwa Karamira Gruan yego Mituel azwi ku izina rya Mituel eh ni izina rya Mituel nyine ryo zina twakuza abantu bose bamuziho mu nkambi ico gihe Mituel yari Mituel so uyu musore rero we ndamuzi personally Ura musore wakubitagura mukobwa yego Gruari ndamuzi kuko tukiri na batoya wenda abantu twabanye yo hepfo bashobora kuza kubyibuka yitwa twamwitaga Mituel eh bivuga ko ngo yabaye mu mwambi y'Imasisi oya ntabwo ari Imasisi ahubwo twavuye Kongo tuza aho bita Inkamira yego Inkamira ni muri Nyabihu yego so twabanye mu mwambi rero twariganye ndamuzi ko niho bari baje baturutse natwe ariho duturutse navuga ko n'umuntu nzi nyine n'umuntu nzi personally n'umuntu ntabwo twize mu ishuri rimwe kuko nasaga nkaho murutaho ariko n'umuntu nzi nyine kuko na zone twabagamo zari ari n'umuntu uzakabyinira yuko biragaragara ko umwuzi ntabwo igihe cyo gukubita mama we urumva ntabwo ari cyo gihe yakubitiye mushiki we oya ntabwo ari igihe kimwe kabisa aga rigiye kimwe ahubwo wende gukubitanye nabyo byabaye mbere byabaye mbere ni umwana nyine kugira ngo ubyumve ni umuntu wabaye inyamanswa ku buryo bavuga ngo niba ari gukubita kanaka nje ntabwo namukiza ikintu gikomeye nakora ni gufata video nabwo rero iriya video wenda ni abantu babonye gusa ariko ntabwo ari mushikiwe yakubitaga gusa kuko urabona kugera ku rwego rw'uko gyewe mba ndi nyoko ugakubita mushiki wawe bigeze hariya ikintu cyonyine nakora kikaba gufata video urumva ubwo uwo muntu aba yarabitse nyine mu muryango muri rusange ese mu buzima mwe mwabanye mu cyangwa se mu buzima mwari murimo bw'ishuri yarameze ate yitwaga gute ku kigo wambwiye ko bigeze kubona kumwirukana ku kigo azize amakosa amwe cyangwa ya dega wibica ku ruhande yirukanwe azira gukubita umwarimu kazi uri umwarimu kazi yarabaye yego yego rwose njewe nta kibazo ufite ndi muzima n'abana banje nanjye ndiga nta kibazo dufitanye wacu turamahoro murakoze cyane bavanga rero uyu mubyeyi kuza kwivugisha ngo nge n'abana banje tubanye neza nta kibazo yego nta kibazo mama hanyuma siyo ndembe iri mu buriri iyo imezite imezite nayo nta kibazo ibi ngibi ni bya binda abagore umugore ngo hari abagore bakubitwa mu gitondo akabyukana amashyundu hano nirindi hano ariko mu gitondo akavuga ko ashaka kuba bati byagenze bite ngushanga umwana ngo yazimije itara ngo ngonga igikuta kandi yarakubitwa ugonga igikuta ariko uje unyumvira ugonga igikuta ugira ishyundu ku mutwe ugira n'ibintu by'ibikomere mu mugongo Yes, reka nangire mbifuriza ikaze neza mbifuriza komeza kubona neza mama muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize kugira weekend za kwako natwe ubwacu twi kwitangira mbono kugira ngo mbasabe kugira ngo twagure umuryango wacu mugari mukomeze mukore subscribe muri benshi kugira ngo amakuru tubagezaho nazaje abacika reka nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari mu ntara zigize u Rwanda zose uko arenye tutegera umujyi wa Kigali ndetse mbono kugira ngo nsuza abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda hari umuntu wabambajeje ngo ubwo ko intara ngo mujye wa Kigali bawugize nyine urona habayeho ikintu cyitwa niba ari uguhuriza hamwe ku buryo umujyi wa Kigali urabizi ko ari usigaye ufite meya gusa abandi baba ari abanyamabanga nshingwabikorwa gutyo aba executive uturere ambaza ati ubwo haracyabaho uturere bwo ntibyabaye 23 ngahe ese ubwo umujyi wa Kigali urimo Gasabo urimo Nyarugenge na Kicukiro ariko ntago kigira abame ntago kicukira ameye nina ni narenye haza no mujyi wa Kigali mujyi wa Kigali ukaba utitwa intara rero kwaye ese mujyi wa Kigali wakwitwa intara gute kandi ariho ari ibikorwa cyose bihari ese warumizi ko ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi b'i Kigali
Nihiri. Yakora iki zo tutabize. Ubwo bazimuka bazubaka imusanze. Ari ibintu umwana yambaje numva biranagoye. Atakarere ka Nyaruguru. Yego. Kaba mu ntara y'amajyepfo. Gutese. Kuki batakajyanye mu majyaruguru? Sinzi ariko muri iminsi birimo kuvugururwa. Ku buryo akarere ka Nyaruguru kazajya bajya bavuga ngo mwese koko niba ari ministeri wenda ya siporo kubera iki wenda tutavuga ngo wenda izabiri wenda nko mu majyaruguru kwako buriya iyo hageze nka ministeri wenda runaka mu karere kamwe n'ibikorwa remezo buriya biriyongera byakabaye byiza rwose bakuzareba mwana nk'urugero hano turi kuri mbonera kugira ngo wenda na nama mbazi cyangwa se n'amabwiri bwiza by'ahantu turi kuri hoteli twa Antonium ni hoteli nziza ibafite serivisi zitandukanye ndetse yibanda cyane kuri serivisi nziza abantu babakeneye ushobora kuba wenda ukeneye ibintu birimo nk'ibinyobwa wenda bisemwe n'ibidasemwe ku bantu wenda batabikunda banze bamenye ko ikintu cya mbere hano twihariyeho ikintu cyitwa care serivisi nziza ikindi kintu cyitwa icumbi abantu bakeneye ahantu ho kurara bonera ngo abantu bakeneye kuba bagomba gukora siporo Kevin nawe ukeneye siporo cyane sport kabisa ino muri Ontario mutuguhereza bonoma y'ukwezi kose ukore sport iyo niyo nabazagukora wabambira ariko wanabansabira icyumba buraje we mpangayikishijwe n'icyumba icyumba n'icyo kintu cyane kurusha gym nkeneye icyumba kurusha gym kuko ubuzima urumva no mubiri ibintu navuga ko kubyibuha no mubiri hari umuvandimwe nabonye avuga ngo fata ubutaka nyine buteye bubi niyo wabushyiramo imbuto miliyari yego biragorana ariko nufata ubutaka bwiza ukishyiriramo imbuto urubuto ruba rumeze neza rero ntabwo nangana na Jado afite umubiri umeze nka bya bindi muri bibiri yabavuga ngo ni kukara ahantu rwose ni nko gutera ku rutare oya nibyo ako niba winyuriye kwa mama yake akagucangama kantu ari sawa kandi mbwire n'abasore nibarongore murongore muve muri ibyo bihe ndabyuka nko gutuzi dushushye uraho urararira chapati yo mu biryo go muhirongora rongoruze mu muryango w'abapapa kwakire tugutwerere ibintu bije muraho ubwo nawe uzankandira akanyenyu uzanwerere jewe nurongora ameza abiri umushahara wa ameza abiri nawe uguhaye ibyo bintu wese tukabijyana kwa noteri mbivuze bosi wanjye ntarebe ibiganiro bosi nubona muhira agiye kurongora save the date isohotse nyagasa ntuzampembe uratwumve boss urongore se uratwumve boss dufite hano icyo nakwita ngo ni gym nziza irimo ibikoresho byose ushobora kuba wenda wakwifashisha cyangwa se buri muntu wese wakwifashisha dufitemo amacumbi meza dufitemo ibyo kurya by'amoko yose dufitemo buri kimwe cyose uramutse ushaka kugira ngo iyi serivisi cyangwa se zikugera mu buryo bworoshye ko wahamagara nimero igendanwa ya 0785536993 abo nize neza ko bazagufasha kugira ngo ubone serivisi zinoze kandi nziza zo kuri Ontarium Hotel iherereye I Nyamirambo ku muhanda ujya kuri stade ya Mumena aho byo byose uhageze uzahita ubona iyo hoteli rwose iraho hafi cyane rwose umuntu wese wabaza ni hoteli izwi n'abantu batandukanye Kevin umeze neza ndaho ndakomeye mu buryo bubiri bumwe cyangwa bundi ariko bw'umufuka bwo biragoye cya ikigaro udafite amafaranga byagukora bw'umufuka biragoye navuga ko nkomeye mu byo kuba ntarwaye urumva yego ariko ubundi umufuka urarembye mufuka ndarembye akabona bose barimo gutaka muri iminsi amatariki abameze nabi nirango kwa Suzana wenda turaza kureba niba hari icyo ari butubwire aya nibyo ariko ubundi imana no gutabara imana ni umutabazi kandi koko ni mutabazi utangira kujya ubona umuntu wageraga kuri station ashyiramo full tank ukashyiramo bitatu ukumva atangiye kujya avuga ngo kiriramo bibiri jamenya ko bigoranye biba byagoranye abari kimwe muri amakuru nanjye meze neza urabona ko uyu munsi turi kuwa kane uyu munsi se turawuhera he duhere mu Bufaransa I Paris uyu munsi rero tugomba guhera I Paris kuko hari inkuru nanjye nabonyeyo yabaye akasa mutwe cyangwa kugira ngo tugarukeho ngiye ahubwo numiwe amakuru wambwiye cyangwa se wambaye duhere I Paris kwa wa muhungu w'ibandi
reka nyikemo muri make hari inkuru imaze iminsi trendinga kuri X cyangwa se kuri Twitter uyu munsi yahindura izina kitwa X ni inkuru igaragaramo amashusho y'umuhungu cyangwa se umusore arimo gukubita nakwita ngo ni nkica rubozo undi mukobwa bivuga ko ari mushikiwe amuhora makosa akakanya taramenyekana niko bivugwa yuko uwo mukobwa ashobora kuba wenda yarishoye mu bintu by'ubusambanyi ariko akarukanya n'amakuru atizewe neza cyangwa se n'amakuru ari guhihwizwa ariko niyo nkuru kanukanya hari Kevin wabubizi wiki nabwo bon warukoresheje ngo bivugwa ko yishoye mu busambanyi reka jewe ntabwo hari umuntu wigeze kumbwira ngo urabizi ngo ndagukoresha ibinyarwanda bafana bana bacu banamwiye yuko ngo ibinyarwanda bibagora ariko bajye bihangana uravuze ngo ntiribari umuto umukuru nk'umutoya wariraye jewe ntabwo uko byagenda kose mbere yuko wenda tujya no kujya kwinjira mu nkuru neza ntabwo ubusambanyi ubwo ari bwo bwose buha umurenganzira umuntu mu guhohotera undi jewe rero uyu nguyu uvugwa ugaragara muri iyi video na mushiki we na nyina na murumuna we na mukuru we ndabazi ko ndabazi ni abantu twabanye mu buzima bwa mbere yuko umuntu aza muri ibi ngibi mu buzima bwaho tuba twaraturutse dufite ahantu henshi nyine twese tuba twaravuye mu bice bitandukanye nubwo duhurira I Kigali so uyu musore rero we ndamuzi personally ndamuzi musore wo kubitagura mukobwa yego gruari ndamuzi kuko tukiri nabatoya wenda abantu twabanye yo hepfo bashobora kuza kubyibuka yitwa kwamwitaga mituweli eh mituweli bivuga ko ngo yabaye mu mwambi y'imasisi oya ntabwo ari imasisi ahubwo twavuye Kongo tuza aho bita inkamira yego inkamira ni muri Nyabihu yego so twabanye mu mwambi rero twariganye ndamuzi ko niho bari baje baturutse natwe ariho duturutse navuga ko numuntu nzi nyine numuntu nzi personally numuntu ntabwo twize mu ishuri rimwe kuko nasaga nkaho murutaho ariko numuntu nzi nyine kuko na zone twabagamo zari ari numuntu uzakabyinira yuko biragaragara ko umwuzi ibyo urumva uburyo sorry uburyo mu nkambi abantu batura ntabwo ni uburyo nyine bwo mu mazone yego uvuga ni muri zone iyi zone iyi niyi ubwo abantu wenda babaye mu nkambi babyumva twari dutuye muri zone imwe biroroha rero iyo mwaturutse ahantu hamwe muri mu gice kimwe biroroha kubuza umuntu nibwo buryo muzimo ni umwana wakuranye nyine amashagaga sinzi ukuntu ndi bubyite amashagaga kantu kubushuye ko kwiyumva kohera ko ababizaho twigaga mituweli baramuzi ko yigeze kwirukanwa ku ishuri ariko urumva kubera ukuntu system yahari yari iteye ntabwo bajyaga bakwirukana ngo ugende bashoboraga kuguhana mu bundi buryo navuga ko ni umuntu guhera mu butoya gushoboka kwe kwari guke wavuze ngo washobora kuba yari kabushari gato ntabwo ari bushara ahubwo ari nka kasongo iyo haba ari akantu kari akana kigararito ariko kamahane kagira ibuye ririndwa mubi ibuye ryako ntabuye kana kwica kuko urumva umwana wigaga mu wa gatatu niyo atari nko mu wa kane icyo gihe washoboraga gutinyuka gukubita umwarimu biba ari ibintu bigoye rero mushiki wewe ntabwo nari muzi bigiye kure ariko bo ni bya bindi by'abantu bo muri karitsiye urumva umwana wese uri mu nkambi ntabwo ibuzima nyine baba bumeze neza ku buryo wavuga ngo ngo bwari uburyohe urumva ubu ngubu umwana ashobora kumenyana n'undi kubera bigana n'iki nawe yasaga nk'utwigaho imbere gato yakorera ko mushiki waraturuta sinzi niba ariyo mazina ye ariko twamwitaga sifu rero ababizi nagerageje no gushaka amakuru ntabwo bigeze barwana bapfa ikindi nureba icyumba bari barimo ni icyumba kijagaraye mu kuntu nagerageje gushaka murumuna wabo mutoya ngo agire amakuru aduha ambwira ko icyo bapfaga ni yanze kumuzingira imyenda iri mu cyumba yanze kumuzingira imyenda sinzi niba ubyumva ndi mushiki wawe bya bindi tugira hari ikintu abagabo tugira cya autorite iyo autorite nyine yo kumva ngo uri mushiki wanjye umva sha nkorera ututuntu hariya hanze rero kubera ko mwese muba muri mu buzima bumwe rimwe na rimwe atari nawe providing kurusha abandi wamusabye kumuzingira imyenda undamubwira ko hari ibyo arimo akora ya inkokora ivi yarakubise urana nk'aha hantu turi
ukuntu hakoze isuku neza waramukubise ivumbirira tumuka ibyondo biraza nababibonye nyine ntabwo ari inkuru yo guseka ntabwo ariko akabigasekwa nk'akeza kubona umwana w'umusore biriya ntabwo ari ugukubita biriya ni ukwica gusa icyiza nyine hari sinzi kera tukiga muri za primaire hari ibintu najyaga numva ngo abana bavuga ngo mukubite matirake nabonye mukubita gutimbura matirake mu mugongo iki ntabwo kandi uri mukobwa nawe nawe yatakaga avuga ati umvunye umugongo oya urumva ni jadonaza kukabona dushyiremo ako ka video urebye ukuntu yamukubitaga ntabwo wakubita umuntu uzirankokora mu mugongo mu rutirigongo umuntu azabe muzima nk'umusore uye yamukubitaga nk'uko biriya nta nubwo wabikubita igisambo biriya ntabwo wabikubita igisambo ariko bize kubera abantu isomo bize kubera abantu isomo muhire hari ibintu mu miryango wenda twagiye dukuriramo unarebye n'ubu ngubu yego twabyutse tubiganiraho n'abavandimwe ahantu tujya kunywa gakawa bavuga bati biriya bintu ni ingaruka z'uburere navuga ngo budahwitse iki kintu leta yazanye cyo kuvuga ngo umwana n'uwa leta ubundi umwana yahoze ari uw'igihugu muri rusange yego muhire umwana wanjye agakora ikosa ukaba wemerewe kuza ugakubita nibyo byaro twakuriye mu byaro umubyeyi wese umutinya nk'uwawe ntabwo rero iriya video wenda niyo abantu babonye gusa ariko ntabwo ari mushiki we yakubitaga gusa kuko urabona kugera ku rwego rw'uko jyewe mba ndi nyoko ugakubita mushiki wawe bigeze hariya ikintu cyonyine nakora kikaba gufata video urumva ubwo uwo muntu aba yarabitse nyine mu muryango muri rusange urumva rero na nyina ari nyina yaramukubitaga wenda byo bya ku bwacu turepfiriya byari bitaraba ibintu byo kuvuga ngo yamukubita ko yasaga nk'aho akiri mutoya nyina afite igara wenda bona ariko agasuzuguro gahari amagambo mabi gutukana nyine bwa burere navuga ngo ntabwo ariko abantu twese twakuriye mu nkambi wenda twagize uburere bubi ariko hari ubwo habaga ikintu cyitwa tereriyo umubyeyi agahugira mu kugira ibyo mu gushaka ibitunga abantu bikarangira gutyo uriya rero karamira ubundi amazina ye nyakuri yitwa karamira gruwane yego mituweli azwi ku izina rya mituweli ni izina rya mituweli nyine niryo zina twakuza abantu bose bamuziho mu nkambi icyo gihe mituweli yari mituweli yego so navuga ko rero ni igikorwa cy'ubunyamanswa ariko wenda abantu bataza kugira ngo wenda biba byararangiye kuriya ubu tuvugana abantu babonye video ubu ngubu ariko amaze hafi umwaka n'amezi arindwi maze hafi umwaka n'amezi arindwi mu makuru mfite muri gereza kuko arabura amezi ane wasoze igifungo yari yarakatiwe ni inkuru nayo nabonye kuri Twitter cyangwa se isangizwaho n'ibitekerezo by'abantu batandukanye bavuga ati uyu mutipe cyangwa se uyu harya yitwa gaki karamira bavuga ati uyu karamira iki cyaha yakoze cyangwa se ingeso yakoze idasanzwe imaze igihe ndetse uyu muhungu yarafunzwe ndetse ibyo yakoze byari ibintu nyine bitemewe n'amategeko ndetse ko yamaze no gukatirwa cyangwa se yamaze guhanwa ariko abantu batabizi cyangwa se abantu batigeze wenda babibona cyangwa se batigeze bamenya amakuru y'abintu nuko bo batunguwe no kubona ino video kandi bakayifata nka video ishobora kubifashwe nk'ejo cyangwa ejo bundi ntabwo ari video y'ejo muhi ntekereza ko nta nubwo abantu wenda batinze abenshi banagiye bababara bataramenya ngo aba bantu ni abahe yego sibyo ni abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo ari abanyarwanda wenda banyuze mu Rwanda muri transit barimo bashaka nyine ubuhungiro kubera ko urumva u Rwanda na Congo ni ibihugu bihana imbibi ku buryo ikibazo iyo kibaye mu Rwanda uhunze ahunga yiruka aza mu Rwanda si abanyarwanda rero ni abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko cyane umukobwa yari na mwiza nabonye amafoto ye hano ni umukobwa mwiza ni umukobwa mwiza rwose urumva ni umukobwa mwiza unarebye rega n'uyu musaza we ukareba ababyeyi babo aka gatipe ko mane kabushariza ni gato pe ni gato ariko gafite amahane rwose ni gatoya ntabwo nyine ari umuntu wo gutera ubwoba isi ariko nyine ko biba byagenze nabonye rero abantu bisa nk'aho
byabustinze kobera ko video yagiye hanze nyine ubu ngubu ariko ni video imaze igihe ni video imaze igihe bwo nanjye nese mbibona ko umvise hari naho numvise bagerageje kwegera muri umunawe bamubaza batese kuki utatabaye abantu baze kubyumva ntabwo ari uko batari bemerewe gutabara ahubwo ngira ngo wenda amategeko ya hariya ashobora kuba ari strict kuburyo no kugusangana n'uwakoze icyaha bishobora kugushyira muri kote y'umunyacyaha we wumvishe ko yavuze ngo ikintu nakoze kohera ko nanze ko ninjya gukiza nshobora gufatwa nk'umufatanyacyaha ayo majwi wenda niba yatubonera baze kuyashyiramo sinze Twitter buran sigaba bahamagamo menshi ariko umuntu atakwizere cyangwa utavuga ko wahaga gaciro cyane bitewe nuko haba abantu bavuga ibihuha abantu bavuga amagambo asa nk'atameshe babhita ko nyine ko atameshe none hano hari umutipe ndi kubona witwa ngo Ishimwe Samuel bavuze ngo uyu musore ngo uyu musore mubona yateye mama we icyuma Mushiki we akimara kubona ibyo akoreye umubyeyi wabo aramutuka ngo nimbwa yahise amuhohotera hafi kumwica ngaho namwe nimurebe iyo nyamaswa oya ngo uyu muryango ngo ba muri France yego umuryango kuba mu France byo nibyo ariko tuze gutandukanya insida izo insida zabaye mu bihe bitandukanye ntabwo igihe cyo gukubita mama we urumva ntabwo ari cyo gihe yakubitiye Mushiki we oya ntabwo ari igihe kimwe kabisa agari giye kimwe ahubwo wende gukubitanye nabyo byabaye mbere ni umwana nyine kugira ngo ubyumve ni umuntu wabaye inyamanswa ku buryo bavuga ngo niba ari gukubita kanaka nje ntabwo namukiza ikintu gikomeye nakora ni gufata video ese Kevin nge icyo ndimo kwibaza kano kanya birakwiye kuba kwako hari ndi voice y'umugore no reka mbanze nyishake none nyibumvishe kugira ngo oya wabanze ushaka tukaje tuganiriza abantu tuganira ku bintu bishobora kuba dufiteho proof cyangwa se ku bintu bituba twamaze kumva kanze nyirebe kanyirebe gatoya kugira ngo tuze kumvisha abantu nyine ibintu biba biri kuri n'umihanda kwako benshi bashaka kuba babyumva ariko batazi uko babimeze kumparabikira abana banje ni bazima nta kibazo abahungu nawe abantu bashaka kumparabikira abana banje ni bazima nta kibazo abahungu banje barakora bari ku kazi buri muntu n'amahoro urugo rwanje n'amahoro nge n'abana banje abo bantu bavuga ibyo ngibyo ndabahamaganye mu izina rya Yesu babijyane n'ahandi babijyane ku miryango yabo bose rwose bavandimwe ibyo bintu muri kubushyiraho mukabishyira ku muryango wanjye mushakira nandi mwabishyira ngenda komeye n'abana banjye bose nta kibazo abanyeshuri bariga bakora barakora ntabwo abana banjye ari indara sabanywe b'amatabi sabanywe b'inzoka abana banjye ni bazima ibyo ndabyamaganye rwose hirya no hino mubyumve n'uwabitanze nawe Imana imubabare kandi mwongerere umugisha sawa sara gurupe murakoze uri bumva amajwi yose rwose abyumve ko izo ari inkuru cyane ntaho bihuriye n'inge ye mama gunoare wase janine aturutse mu nkambi ya Ngarama njyewe nta kibazo mfite ndi muzima n'abana banjye nanjye ndiga nta kibazo dufitanye iwacu turi amahoro murakoze cyane urumva ko nyuma yabi iya video twabonye cyangwa se nyuma yari amashusho twabonye uyu abigaragara ko ashobora kuba ari nka nyina yego uko bivugwa ese muhi ugatekereza ko si ibyo bintu hari ishingiro byagira hari ibintu njye ndatekereza ko amashusho urumva ibyo ngibyo ni nta mubyeyi utabikora reka tubanze tubirebere nyine ariko nibyo kwako niba ari umubyeyi bwe ashobora kuba ahagarara akavuga ati ibi bintu murimo kubona abana banjye bameze neza nta kibazo bafite ngese biriya n'ubundi byararangiye nta kibazo na kimwe gihari nge mu bundi buryo cyangwa se mu bitekerezo nagendeye by'abantu batandukanye bahagarutse ku kuba bavuga ati ushobora gusanga umubyeyi yarabonye ko ibintu bishobora kuba byakomera akitambika mu ki muri uriya mutego wo kubihakana kugira ngo agaragaza yuko
nta kibazo bafite cyagasara makima nshaka ko arabayeho ndagaya gatoya ariko uyu musara kibazo nyine gihari kugira ngo akiriyaringe case hari muhi reka rero tunabwira abantu turabyumva kuba umubyeyi mwiza nyine hari amagambo twakuza ababyeyi batubwira ngo umubyeyi mwiza nambira abana be cyangwa arababara kubera abana be cyangwa bakavuga ngo umubyeyi acumura yicaye yego ariko reka tuve muri ubwo bujiji reka tuve mu gihe cy'ubwo bujiji sibyo muhi urebye iyo video ku muntu wese umunyarwanda wese warebye iyo video sibyo ni ibintu ubona ko bibaye incuro imwe umuntu ako tubanza tekereza umuntu udasanzwe afite ubuhemu n'ubudayimoni muri we aratinyukaga kubita umuntu kuri kunciro ya mbere biriya bintu bigaragara ko bitabaye incuro imwe noneho ukabona mushiki we ntari kumurwanya muhi ntabwo umuntu ugukoshereje bwa mbere ntabwo umuhana kuriye ntabwo umukubita kuriye nubwo nta wemerewe gukubita undi biriya rero ibyo ngibyo uwo mubyeyi yivugisha gyewe nabifata nk'amagambo yitwa amatakira ngo iyo kuvuga ngo karabaye noneho ngiye hanze urumva reka nshaka uburyo bwo kugoragoza wagoragoza se ugakuraho na video wagoragoza se ugakuraho iby'isi yose yabonye urumva kuvuga ngo abana bariga ni byiza abasigaye bariga ariko ibandi ryarafunzwe ntabwo wabeshya abanyarwanda sinjiji ntabwo abanyarwanda rinjiji uriga rwose turabyumva wagize amahirwe aho ngaho niba nabyita amahirwe aho mu Bufaransa hari ubuzima bumeze ariko ntago bikuraho ko ufite indembe bakubise yaciwe umugongo iryamye mu nzu ntabwo kandi yarenganye nabyo byongereye yarenganye ntabwo bikuraho ko ufite ibandi riryamye muri gereza bishobora reka nkubwire bishoboka ko ahubwo bana ri deploying rikagaruka ntabwo niko kuri mwumva ntabwo biriya bihugu bitandukanye n'ibi bihugu byacu dutorera tukavuga ngo ni ibanda ariko ni iryacu ubikoreye icyaha nakubita n'iyica rubozo ku butaka bw'amategeko ku butaka butagira kugoragoza n'uwacu turamushyira oya ngo byagenze bite muri hari hanze hari ibihugu unatoragura ikintu cy'umuntu bikangwa kujya gutanga raporo ukajya gutanga raporo iyo utagitanze ubarwa nk'ibandi bakugarura iwanyu ku butaka bw'amabandi iwanyu iyo ngiyo rero uyu mubyeyi kuza kwivugisha ngo njye n'abana banjye tubanye neza nta kibazo yego nta kibazo mama hanyuma siyo ndembe iri mu buriri iyo imezi imezite nayo nta kibazo ibi ngibi ni bya bindi abagore umugore ngo hari abagore bakubitwa mu gitondo akabyukana amashyundu hano n'irindi hano ariko mu gitondo akavuga ko ashaka kuba byagenze bite ngushanga umwana ngo yazimije itara ngo ngonga igikuta kandi yarakubitwa ugonga igikuta ariko ujye unyumvira ugonga igikuta ugira ishyundu ku mutwe ugira n'ibintu by'ibikomere mu mugongo wagongesheje umugongo none kuba abagore gusa kuko siwe bakubitwa gusa dufite n'abagabo hano urumva bakubitwa mu gitondo bakabyuka babeshyera abasinzi mu tubari babeshyera amabandi ubu dufite abantu dufite uduce dutuyemo abagabo bakubitwa ariko twamaze kwambara urubuga rw'uko ngo haba amabandi bateze ko ufite ishyundu ku mutwe te amabandi yanteze arankubita ati byagenze bite ako mwabantu mwe uyu mubyeyi rero ibyo ngibyo reka iyo audio reka tuyifate nk'icyo twakwita kwirema gatima kibyabaye ashaka kugira ngo agaragaze ko nakosa abana banjye bameze neza none se ubu tuvuge ngo noneho bashutingaga filime za filime za banjuga bakubita utuntu twagurutse ntabwo ari filime ntabwo iri ari filime ntabwo ari filime ntabwo ari za filime za banjuga bakubitana ibimamiyo kubita umuntu umugongo urawuciye ngo turaho tumeze neza bazita matiraki kubita bakagukuramo nyababyeyi ubwo rero reka twakuza gushukwa n'ibyo bintu tunasabe abafite amakuru umuntu waba ufite amakuru wenda yisumbuye kuyo dufite atwandikire ushobora kutwandikira rwose muri comments cyangwa kuri nimero za zipininze waho ku kiganiro tukarushaho kujya dutanga umucyo ku bintu ariko se Kevin icyo nshaka kugira ngo mwubaze nk'umuntu ushaka kuba wenda uzuriya muhungu cyangwa se mwaniganye nk'uko uzubimbwira ese mu buzima mwe mwabanyemo cyangwa se mu buzima mwari murimo bw'ishuri yari ameze ate yitwaga gute ku kigo wambwiye ko bigeze kubona kumwirukana ku kigo
azize amakosa amwe cyangwa ndega wibica ku ruhande yirukanwe azira gukubita umwarimu kazi umwarimu kazi yarabaye yego yego rwose ndabyi rwose kuko ngira ngo nyuma yaho nibwo baje kuva mu nkambi ya nkamira bajya mu nkambi ya ngarama yego umuntu ibaze niba umuntu ageze kuri gukubita umwarimu imyaka nta nubwo yageraga ku myaka 12 gutyo karakana bari bwa bwana nyine ibyo ngibyo byashoboraga kuba defendable ukavuga uti na adolescence na kana nyine ariko iyo byageze ku rwego amaraso yawe muhi amaraso yawe mushiki wawe ugahera kuri nyoko ugakubita icyumu kamena umutwe ukajya kuri mushiki wawe uyu murumuna we rero wafashe video ugira ngo murumuna wafashe video se banganyigara murumuna we ni umusora mu rushigara ariko ntiyatinyuka kugira ngo wumve urwego umuntu aba yarabayeho ikihebe ibyo bintu ntabwo ari iby'i Rwanda rwose kabishwe byarabereye niyo kure ubwo rero ntekereza ko ni ibintu byinshi dufite ibintu byinshi byinshi dufite byo kuganira ariko avuga ko biragoranye biragoranye igihe cyose tuzaba tugifite abantu nk'aba ngaba muri sosiyete yacu tukagira naba babyeyi rero ewana ntabwo nta hantu twavuga ko ibintu byacu biri kwerekera ariko dushimire inzego izo arizo zose ziba zaragize uruhare mu kugira ngo uwo ari we wese ukorerwa ibikorwa nk'ibi ngibi ahabwe ubutabera yego ikintu ngena nshimye nuko cyambere cyo nuko bahise baprovinga amakuru cyangwa se bagaragaza ukuri kw'ibyabaye bavuga yuko ira video abantu bayibonye uyu munsi wenda ashobora kuba aribo wenda batakajwe yenda n'igihe cyayo kujya mbese kuba barayibonye abandi bagaragaza yuko uriya muhungu nayo amaze guhanwa n'uyu munsi ashobora kuba ari mu bihano yarahanwe guhanwa ko yarahanwe kuko asigaje amezi ane kugira ngo ave muri gereza katuye imyaka ibiri asobwa wose twashimira ubuyobozi bwiza bwatumye koko umuntu niba koko akoze icyagomba kugira ngo agihanirwe ubuyobozi bwiza kwa makorosu bifaransa ikinyarwanda baracyumva oya bazacyumva n'ise translation nizibaho ubwo bazarebe nabo gusa nyine biba ari byiza iyo umuntu nkuriya umunyacyaha nkuriya hanwe biriya biba ari n'ibyaha navuga ngo bikomeye ntabwo ari ibyaha byoroheje buriya nko gutukana hari ibyaha tubara nk'ibyaha byoroheje gutukana utuntu nk'utwo ngutwo gusebanya mu ruhame tubyita ibyaha byoroheje ariko icyaha nka kiriya noneho kibabaza umubiri icyaha ndengakamere rwose icyaha ndengakamere hari n'ikiganiro turi gutegura cy'ibyaha byoroheje yego byaha byoroheje byaha bya bajaki biba byo kuvuga amagambo gusebanya mu ruhame utwo tuntu naye ndimo mvugisha rwose umuvugizi wa polisi ambwira ati wowe ube maso vubaha yego turicara tuganire ku byaha abantu bakora batazi ibyaha muhi buriya hari ibintu abantu batazi uziko guterura umwana w'uruhinja ukamusoma bya bintu nk'umama we ni cyiza iriya nabyo bigize icyaha reka nawe cyane rwose buriya umuntu ashobora kuba yakuregwa arakurega rwose ariko ibyo bihorana na cyacyaha cyo ko umuntu ashobora gukoresha telefoni y'undi muntu atabifite uburenganzira kandi benshi barabizi bazi neza ko ari abantu babyuka bakaza ngo akakugira ngo umuhe message rega ishyano barifunge nicyaha baragufunga sheri zana ndebe ukayisiga ugiye muri dushe agafungura ngo akahitanya kuri stalking cyangwa rega no buriya no guhindura application tutabyumvikanye n'icyaha wowe uraje warumbwiye uti ntiza wenda mbe nkina game mvuye muri dushe wenda nanjye gusigengeye muri dushe ndaje uhise utangira kumbaza ngo Vanessa ninde hamagara ribu bafunga ishyano uwo ni umujura bari kwiba amakuru ubwo rero ndatekereza ko mu gihe kitarambiranye turi buze kumenya ibyaha twinjire mu byaha noneho tumenye ongeraho ngo n'ibihano n'ibihano byabyo ubundi umuntu wasomye akana yagateruye arimo akabyinirira ahantu hari ingingo ya kangahe bigenda bite nari ndimo mubwire ntari ko hari ibyaha njye numva twakagiye duhana mu buryo buri morale
kadufata urugero nk'umuntu ushaka gutwika araje yambaye ubusa kugira ngo abantu bamuvugeho bamurebe bamumenye ese byo bihanwa n'iyengingo ya kangaye se ahanwa n'iki kwambara ubusa mu ruhame hari amategeko abihana ahubwo nkamubwira nti twakagiye tubihana mu buryo buri morale tekereza nk'ubu ngubu aho kugira ngo twirwe dufata abantu ngo ufunze umuntu wenda ujya uramujyanye ngo dosiye bazayikurikirane abarya impungure z'igihugu agira gute kubera iki tutafata umuntu wiyambitse ubusa tukamukubita igitiyo ni piki tukamubwira tugusange mu bishanganya bugogo ugiye gutiyura umucanga icyo washakaga si ugutwika genda utwikire habeho urubuga rwa leta ruzajya noneho rugaragaza abo bantu abatwitse kanaka none ari gutwika mu bishanga ariko cyangwa muri ruhururanya bugogo tugiye kumubaza niba ari ugutwika twikiraho ngaho ewa nutiyure saa sita zigere bakubitaganuze akaranshi abaguha akaranshi rwose kubite niba muri gereza baryinyo niba kuguruka inkoko usanzwe urya nta kibazo uzakurya ukwiguriye ko cyaratse ukwiguriye ari byo nanjye najya na bijereti hari nta oya bijereti wende yagaragara ku mpungure akawunga bya biryo nyine byaboneka byagirira abana kamwe rwose bakubwiye bati uri muhire washakaga gutwikujya kuri YouTube kandi inkoko kwirya n'ubundi tusigaye tuzi neza ko inkoko ari amapondezi amapondezi oya ntacyo urakora utahe saa kumi n'ebyiri imirimo nsimbura gifungura bugiye iwawe uzongera kugaruka ejo saa kumi n'ebyiri za mu gitondo ugende uwo mugoroba wiyondore hari inyubako za leta ziri kubakwa bagukubiteho ikiyede bakubwiye bati wowe wenda wa mukobwa witwa kanaka wiyandaritse wenda ku mbuga yego ugiye kujya gukora ikiyede ku nyubako ya leta kuri stade amahoro ni inyubako ya leta igikorwa remezo cya leta genda ukora ikiyede rwose nibashake bagushyire live abafana bawe bakubona uri mu kiyede ibyumweru bitatu utwitse nta kibazo utwike izo mvune nuzivanayo ukagaruka ukambara ubusa bizagukoraho sha ntaburi akagabo ubwo rero reka dusoze n'ubundi ariko byo byose wenda bagomba kujya mu mviyo message nitwe turimo kuvuga y'uwo muhungu cyangwa se uwo muhungu wigeze indakoreka twibutsa abantu ko ntabwo ari ubwa mbere bibaye ntabwo ari ubwa mbere twibutsa abantu ko udushati twiza tuboneka muri ino collection yego no collection ku mashati meza ya made in Rwanda kabisa ni imbere cyane ariko kandi ubukwe bwawe garden nziza muri uyu mujyi wa Kigali yitwa Pinnacle Gardens Kigali garden kwa abantu bameze neza nawe nakasa mutwe ariko kandi amafunguro ya saa sita ibyumba bimeze neza bahita anterium koze kubudaha abantu amakuru niko bimeze nese nago habona funguro ya saa sita abantu mukijya kurya muri zanyira abantu mushaka muri zanyira mpuza batabishaka kuba byimbisha no bayo baguha icyo kurya kimeze neza bagiye muri ontorium bagiye bafatira amafunguro ibyo kunywa ibisembuye n'ibidasembuye nubwo njye mpitamo ibidasembuye akajimu byongereho akajimu kameze neza akajiye kaguteka gateguwe neza ni muguki ibindi rero ubwo ibitekerezo mubiduhe muri comments ndetse n'abafite umuntu waba ufite inkuru hari abantu baba bafite inkuru yego aba bafite inkuru bifuza gusangiza abanyarwanda nabo bajye batwandikira muri nimero iri muri description muze tuganire muri description aho ngaho rwose ibintu ni sawa Kevin sabyo se bwo reka tashimire nako yayo bagire na weekend za dore tujye kwitangira twagiye muri weekend